Njye na contactize Jackie, ntabwo ngiye kubabeshya. Namubwira ati: "Chérie, ushaka gukora iki? What do you want to do? Urumva ushaka gukora iki? Numva njye nagufasha iki muri makeya?" Ati: "Ndashaka connection." Nubwo ari kuri ahangaha, ari kunyumva, afite nimero yanjye, arayizi. Ndaramubwira ati: "Nyohereza amafoto yawe y'uko uteye." Njyewe ntabwo, reka mbabwize ukuri, njye ntabwo njya, abakobwa benshi bajya bambwira: "Simbi, tubwira uko ibintu bikora, tubwira uburyo ibi." Njye nkubwiza ukuri, ntabwo njya mbeshya. Niba wumva ushaka akazi, njye nkubwira uburyo ukora akazi. I'm not there to lie or shit. Maze I told her to send me her pictures. Hashize ibyumweru 3, ntabwo aranyuriza izo foto. So rero ntabwo nzi Jackie niba ari serious, niba ashaka gukora akazi cyangwa Kigali akomeza yamanga, yamanga, yamanga. Niba ushaka komeza wamanga Fire. Kigali, komeza wamanga Fire. Kigali. Niba ushaka Fire. ohereza amafoto urangirije. Jackie, wabuze akazi? Jackie, Jackie ndakubaza. ashaka akazi. Wabuze Jackie ntabwo ashaka kohereza wavuye amafoto. muri social media ukajya mu kazi, wabuze Jackie akazi? ntashaka kugura passport. Jackie ntashaka kugura passport. Jackie ntashaka akazi. Jackie ashaka iki? Fire. Mumumbarize. Fire. Ikintu ashaka kwanza. Nta ndaya i Kigali itagira pasiporo. Niba uri indaya itagira pasiporo i Kigali, uri indaya iri cheap, uraciriritse. Akorera he ubwo? Akorera Uri he? uri uwo ku Migina, ku Migina. Niba ukorera ku Migina kuri 3. Indaya idafite pasiporo i Kigali ikorera mu kahe karere? Ikorera ku Migina. Niba ukorera